waganiye n'abaturage cyangwa se n'abanyarwanda hamwe n'abaturage baba muri Australia bakunda u Rwanda bwo no kuvugana inshuti z'u Rwanda mwaganiriye iki kuki mwaganiriye Mwese urumva ko kwabaza abantu ngo kuki mwaganiriye bo urakoze muri Australia dufiteyo abanyarwanda benshi babayo dufiteyo n'abanyigihugu aba Australia bakunda u Rwanda babifuza kuganira n'umuntu nkunze kuganira nabo uyu munsi rero babifasha kuganira nabo ku kibazo kijyanye na no kurwanya karengane ese bimera bite bisaba iki kiguzi bitanga kugira ngo umuntu ku muntu urwanya karengane mu bihugu bitarubahiriza uburenganzira bwa muntu bitarugendera ku mahame ya demokarasi bisaba iki n'izihe mbaraga bisaba kurwanya karengane ndetse no guharanira ko umuntu ahabwa agaciro ke uko bikwiriye donc mu byukuri navuga ko teme ikiganiro cy'uyu munsi ariko yari imeze kurwanya karengane ndetse no kwimika umuntu mu bantu no kuvuga ko uyu munsi bidahari kurwanya karengane mu gihugu cyacu kuko ari cyo nafataga ndetse no mu karere k'ibiyaga bigari nagaragaje ko cyambere cyari ibintu bikomeye nibukije ara magambo Luther King yakundaga kuvuga ati iyo umuntu ataragira ikintu yumva yakwemera kwitangira akaba nakomera no kugipfira turyo umuntu mu buzima bwose bwo kubuzima bwose umuntu abarimo aturyo umuntu nta mpamvu yo kubaho abafite urumva rero hari umuntu avuga ati ngiye cyo niyemeje no kurwanya karengane no kurwanya no kwimika ubumuntu mu bantu tugasubirana ubumuntu ubwo rero babibaza bati nko mu gihugu cyabayemo genocide yakorewe abatutsi cyabayemo byaha by'ubwicanyi bikomeye ubwo bumuntu bwagaruka gute mu bantu ese akarengane kacika gute mu bantu ndabona kurambaza utese ibyo bintu birahari turacyafite urugendo rurerure kuko urakarengane se ubu nkubwira karengane muri uru Rwanda rwacu koko kangana abantu basenyewe basenyarwa ntangorane tubare abantu bafunze kubera ko basomye igitabo bagiye impaka ku bibazo bareba biri mu gihugu bavuga bati byakemurwa gute abanyamakuru baba batanze za mikoro ngo abantu bavuga ibyo batekereza tuvuga karengane se ko kuba ntashobora kujya gusura umuryango wanjye igihe mvuga nti rwose umufasha wanjye ararwaye nkuriye kujya kumusura sinemerwe kujya kumusura ariko hakaba ari undi muntu ufunze bakamwemera agasohoka akajya gutaha ubukwe bw'umwana we urumva donc ko ibyo byose ni akarengane ibikorwa byinshi by'akarengane dufite muri iki gihugu cyacu abaturage barandurirwa imyaka haracyari byinshi bigomba gukosorwa mu gihugu cyacu rero ikintu bavugaga bati ikiguzi bisaba ikiguzi nyine nakivuze ni icyo cyo kwangirwa kujya gusura nk'umuryango wanjye kuba hari abantu bafunze kuba hari abo mwakoragana nagabita by'Imana hari ababuri wirengero abo bose ni ikiguzi batanze muri urwo rugamba rwo kurwanya karengane no guharanira ko dusubiza ubumuntu mu bantu mu karere k'ibiyaga bigari naho wavuze ko naho mwaharebye ndetse n'u Rwanda muri rusange we nibyo mu karere k'ibiyaga bigari nakunze kwibutsa ko iyo urebye nko kuva FPR yatera u Rwanda genocide yakorewe abatutsi intambara zo muri Kongo zagiye ziba hamaze gupfa abantu barenze miliyoni 10 noneho nkagaragaza ko hari aho nakwita nk'abajandarume b'iyisi cyangwa abagenga bise bafata ibyemezo byo bihugu bikomeye ugasanga ibyemezo bifata ntabwo bijyana n'ukuri n'igisubizo dukeneye nko mu Rwanda bicara bakavuga bati hari ikibazo cy'urwangano hagati y'abatutsi n'abatutsi igikuriye nuko tubashakira mu president rwose ukomeye hanyuma bagatekeshwa igitugu nicyo gishobora kurangiza ikibazo nkavuga nti ibyo bintu ntabwo ari byo aho ngaho muba mwagiye ku ruhande cyambere cyo ntabwo ikibazo cy'abanyarwanda ruko ari abahutu n'abatutsi ikibazo cy'u Rwanda ni ukugira imiterere y'ubuyobozi iha agaciro urumunyarwanda wese kugira inzego z'ubuyobozi zituma urumunyarwanda wese yumva yisanzuye atekanye agatanga igitekerezo cyo ntagira umukurikirana agakora ibikorwa bye by'ubucuruzi by'ubuhinzi nta muntu umuhungabanyije donc ni ibintu nk'ibyo ngibyo bikeneye donc izo nzego dukomeye dukeneye kubaka inzego zikomeye kuko arizo zatuma zikanarinda n'ubwisanzure n'ubumuntu bwa buri munyarwanda ntabwo icyo dukeneye kuko twagiye tugera kuko nabivuze ntegeza ko tukoregeza kubigeraho ikiganiro twagiye tugera abayobozi bakomeye gusa ugasanga umwami arakomeye n'igishyitsi mu perezida arakomeye n'igishyitsi ariko ntabwo byatubujije ko nyine ibyo bibazo by'akarengane bikomeza kubaho kubera ko akarengane gacika iyo mwubatse inzego zikomeye zirenganura abantu tukadufite ubutabera bukoresha itegeko kuko itegeko ryakwicwa
uryishye uwo ari we wese naho yabaturuka hose akabibazwa akabiryozwa donc uko kurwanya akarengane rero ni ibintu bikomeye nibyo navugaga nti ntabwo ikibazo icyo iyo badushakira igisubizo kubazo dufite bajya ku ruhande kwebwe tukavuga tuti kugira ngo izo nzego tuzishyiraho zikomeye nuko nk'abanyarwanda twicara tukaganira tukumvikana izo nzego dushyiraho turazubaka dute uko byagerwaho nuko abanyarwanda twicara hamwe tukabiganira tukavuga tutese harya byabazo by'impunzi bimeze gute byabazo by'ubwiyunge bimeze gute kwa gusaranganya ubukungu ubuke bw'igihugu bimeze gute izo ngingo zose tukicara nk'abanyarwanda tukaziganiraho niho havi ibisubizo ariko bidaturutse mu bandi bantu badutekerereje ngumve ko ibisubizo bigomba kuba ibyo ngibyo icyo ni kimwe kindi nagarutse ko nuko nko muri Kongo baragenda bagatanga y'amafaranga burije haba hari inama burije baba bakoze inama bimeza atandatu akanama kumutekano ka Ronnie gakora inama bagavuga ngo barakore bakoherezayo amafaranga n'amafaranga ayo mamiliyoni n'amamiliyoni bamaze gutangayo ntabwo bibuza ko buri munsi arabakongomani bapfa ntabwo bibuza ko uyu munsi dufite miliyoni zirenga 7 z'abakongomani bavuye mu byabo bacumbitse hirya sinzi n'uburyo reba hari foto mezo kubona rwose yakana karimo gatitira imbaho yakishe bategereje kudaha nyine igikoma n'ibyo kurya kugira ngo babahe ukareba kuba umuntu abaho mu buryo butari ubumuntu donc nta bumuntu donc ukategeze kuvuga cyase aba bantu bo ibyo mbona bo ntibabibona ese ubumuntu bwagiye he ku buryo umuntu aticara ngo atekereza avuga ati nyamuneka bari abana kure gusubira mu byabo bakabiwa mu mungo bakiga bakagira ubuzima busanzwe bw'ubumuntu ugasanga icyo navuze nuko abantu bashyize imbere uyu munsi se tubayemo uyu munsi nuko abantu bashyize imbere ubukungu igishishikaje intambara mu karere impamvu itarangira icyambere gikomeye n'abantu bashaka kubona biriya ubukungu bwo muri Kongo buriya zahabu iziriya za korutani bice byose birwa bakurikiye yo kubibona ku giciro kiri hasi ariko ntibarebe igiciro cy'ubuzima gitanga uko kingana nuko abantu baragenda bakayora izo ubwo bukungu bwo mu butaka bwa Kongo hejuru y'amaraso ameneka atagira ingano y'abakongomani noneho kwicara ugatekereza y'abantu bari muri izo nama imyaka ikaba ibaye 2028 mu karere k'ibiyaga habayemo umutekano muke gutyo babibona izo miliyoni z'abantu zepfa ntawe uvuga ku kibazo cy'ubutabera ntawe uvuga ku kibazo cy'abagore bafatwa ku ngufu abana bafatwa ku ngufu ngavuga ibyo bibazo bigomba guhagarara iteka usanga nyine izo nama zirapa nayo mafaranga bakayatanga gucyo muri bibazo ariko igikeneye gukorwa no gufasha abantu baharanira guca karengane no kubaka ubumuntu mu bantu ko akabaribo bahabwa ijambo bagafashwa bakanabikora ko kubaka bishyira mu bikorwa uvuze ku kibazo cy'impunzi yaba izo zo muri Kongo ndetse habayeho no kuba igihugu cy'Ubwongereza cyakwereza impunzi mu Rwanda nabyo wabivuzeho kubijyanye n'impunzi zagombaga kuza ziturutse muri mu Bwongereza zinje muri icyo gihugu mu buryo unyuranyije n'amategeko ese kubgawe kiriya gikorwa cyabayeho ubona hari aho gihuriye cyane nubwo byakomeje kuvugwa n'uburyo u Rwanda rufata abantu urakoze ni kibazo nabajijwe n'umwe mu baturage bo muri Australia nyine navuga ati ati wende urimo uravuga ati ibihugu ntacyo bikora ariko ari cyo byakoze ati kuko nk'Ubwongereza bwanze kohereza impunzi mu Rwanda kubera yuko kubera ikibazo nyine kijyanye no ku Rwanda tubahiriza uburenganzira bwa muntu namubwiye ko ari byo kuko urukiko rw'ikirenga rwaho rwavuze ruti ntabwo dushobora kohereza abantu ntabwo Ubwongereza bukwiye kohereza abantu mu Rwanda kubera ko ni kimwe mu gihugu kitubahiriza uburenganzira bwa muntu tugatinya ko izo mpunzi turamutse tuzohereje amategeko atakubahirizwa ku buryo izo mpunzi zitasubizwa mu bihugu byabo nibyo koko nyine izo ni ingaruka zo kutubaka igihugu kigendera ku mategeko bikatuvutsa amahirwe kuvuga ngo abantu bashobora kuza bakaba baza mu gihugu cyacu kubera ko nyine tutubahiriza amategeko donc niyo mpamvu njavuga hari ibikorwa bimwe bikorwa hari bitunanira kugeraho byo kubaka igihugu kigendera ku mategeko kubahiriza uburenganzira bwa muntu bikagira amahirwe yandi bituvutse ariko haracyari ibihugu bifasha u Rwanda oya no birafashwa ntabwo nge mvuga ku Rwanda rutagomba gufashwa icyo mvuga ahubwo navuze muri iyo nama navuze nti muri ayo mamiliyoni bagenda beinvestisses bashora mu Rwanda mu bikorwa by'iterambere atari mu Rwanda gusa ndetse no mu karere k'ibiyaga bigari banabiherekeshe ntibaduha amafaranga gusa banabiherekeshe no kubaka ubumuntu mu bantu no kubaka uburyo uburenganzira bwa muntu bwakubahirizwa no kubaka uburyo amahame ya demokarasi yakubahirizwa kuko tudafite amahame ya demokarasi
ntabwo dushobora kubaka iterambere rirambye ntabwo ushobora kuba abantu badafite ijambo mu bibakorerwa ngo hanyuma uzambwira ukuntu uzabafasha gutera imbere bya bindi mpora mvuga ko twubaka iterambere ririmo mu mujyi wa Kigali ariko tukibagirwa bya biraro na ya mihanda yasenyutse hirya no hino mu byaro kandi rero yakagombye kudufasha kugira ngo nibura ibihingwa bigere hirya no hino mu gihugu cyacu donko ni kuvuga ko kubera ko abaturage badafite ijambo mu bibakorerwa kubera ko badahuza n'abayobozi donko dufite ubuyobozi ibitekerezo bikava hejuru imwe bavuga ngo byavuye ubukuru aho kugira ngo bive no hasi ibyo bitekerezo bigira ubihura no nkerekana ko ntabwo dukwiriye guhabwa imfashanyo z'amafaranga gusa dukwiriye no guherekezwa donko imfashanyo z'amafaranga ngo twiteze imbere tukwiriye no guherekezwa mu kubaka amahame ya demokarasi kugira ngo adufashe nyine kugira ngo ryaterambere rigere kuri bose tuve koko mu bihugu by'ubukene nkunda kugora koko u Rwanda cyari mu bihugu 25 bikenye kandi twaho amafaranga atabarika yo kugira ngo twiteze imbere ariko turakomeza tugakena kubera ikizi kubera ko hari navuga hari ingredient tubuze hari ikirungo tubuze tubize ikirungo cyo kubaka igihugu kigendera ku mategeko tubuze ikirungo cyo kubaka amahame ya demokarasi tubuze ikirungo cyo kubahiriza uburenganzira bwa muntu kuko twifitemo ubwo bumuntu ntabwo wajye usanga hari amafaranga yatanzwe yo gukora umushinga uyu n'uyu wo kuzamura abaturage ugasanga amafaranga umushinga ugakendera amafaranga ntayahari idora tuvuga ziriya ngamba leta uri tubwira mu myaka 7 twageje kuri imyaka 5 twageze kuri iriya NCT 1 na 2 bakavuga ngo amuro w'amashanyarazi ijana ku ijana zabageze ku bantu mu myaka ingana gutyo ariko tugashanga ya mishinga ya mishinga amashanyarazi bariye ningahe mwege za mugengeri izindi za rukarara iyo mishinga yose ikaribwa abantu bakayarya amafaranga akagombye nyine kutugeza kuri ya ntego bikarangira gutyo yiba twa dufite bya birungu navugaga bya mpame demokarasi igihugu kigendera ku mategeko umutuyi rajya kagira ijambo mu bimukorerwa ntabwo ibyo byaba kuko icyo gihe habaho birakagama akunda kuvuga perezida kagama akunda kuvuga bya accountability doko kubaza abantu inshingano zabo ariko kuko tutabifite nyine niyo mpamvu ndi kuvuga nti mwiduha amafaranga gusa ngo mukomeze mushora amafaranga usange ni wanyu munibaza ngo ariko amafaranga duhora dutanga kukibira bihugu bidatera imbere kuko gukomeza kubarwa mu bihugu bikene nuko hari ibirungo bibura niyo ndi kuvuga rero nti ibyo birungo mudufashe nabyo tubishyiremo nibwo tuzagera ku iterambere rirambye ubufasha kubungabunga uburenganzira bwa muntu ubundi bwatangwa nande ibyo bihugu biduha imfashanyo hari n'ukuntu usanga buri mwaka bikora amaraporo kavuga buti mu Rwanda uburenganzira bwa muntu ntibwubahirizwa abantu barafunzwe bakatuvuga ibibazo byose duhora nabyo bikarangiriraho ariko nibyo mvuga ntabwo bagomba gukora amaraporo ngo birangiriraho bagomba no kuvuga bati ni mubijyanishe niterambere bakerekana ko bose barabizi ntawe utazi ko nyine impamvu tudatera imbere nuko bya birungo bivuzemo bagomba ro kubijyana byombi niba baduhaye amafaranga kavuga ati ariko aya mafaranga mu by'urugori tugomba kuba mugomba kutugaragariza icyo yakoze kigaragara koko nkakuriya mu minsi yashize twabonye ko nk'ibihugu nka Suède bitangiye kudashyira amafaranga muri leta ahubwo bakayashyira muri banki do kigari kavuga ati amafaranga nayo kugira ngo dufashe abacuruzi batoya kugira ngo biteze imbere bakanakurikira bakajya kureba ese ba bacuruzi wa mucuruzi wo muri wa nyakariro wa mucuruzi wo muri ntyazo wa mucuruzi wo muri ngoma umucuruza ukeneye miliyoni imwe miliyoni ebyiri miliyoni eshanu ese ya mafaranga yamugezeho kugira ngo nawe yizamure y'igitembere gere kuri bose uwo muturage asazabigeraho ate nyine niba abayobozi bari kumwe hariya batamugaye bati aya mahirwe arahari hariya niba icyo gihe ngo banakurikirane banarebe ese za miliyoni twabahaye zo kuzamura bwa bucuruzi butoya buciriritse mutujyane tujye kureba aho hari igihe nigeze kuba ndahantu muri Karongi abantu baho bambwira ukuntu ari ira vision world yatanze amafaranga yo gufasha abana b'abakene baho ngo bige kubakira ababyeyi b'abana banarihera amashuri kugira ngo bige noneho abantu amafaranga bayashyira mu mufuka bakajya bafata abana bakabafotoreza bagashaka inzu bakabafotoreza aho bakohereza yo n'ibiki byose wa muntu ntu muri road vision umunsi umwe aravuga ariko ngende ndashaka kujya kureba ya mazu n'abana barareba basanga ni ikibazo n'izo kintu bamukoze baraje bageze mu nzira aravuga ati bajya gushaka umuhanda mubi nanjye njya mpagenda ngasanga hari ibitare kubizamuka ntibyoroshye ahubwo atangaye imodoka shwe byapfuye ntabwo dushobora kugera mu muhanda nari imbere batubwiye ko umuhanda upfuye bagarukira mu nzira wa muntu atarebye kuko n'ibintu kubera iki kubera ko bashyize mu mufuka ibyo bikorwa kubera ko nyine bwa burenganzira bwa muntu butubahirizwa kuko uzi uri umuyobozi
ukabaze ko ufite mu nshingano zawe gufasha abantu bawe kuva mu bukene ukabatuza baha amafaranga yo kubaka heza nyandi navuze ku kintu cy'ubumuntu kwigeramo ubumuntu ukavuga uti amafaranga nahawe kugira ngo nzafashe abana baturage kubaka amazu meza no kugira ngo bagere ahantu heza hama none wakwise mu mufuka wawe none wandi wayaguhaye arashaka kugira ngo mugeze ahandi ubatse yamazu uramubwiye uti umuhanda ntabwo ubatse yiba ya amafaranga badoga yo kubaka imihanda yose yari imeze neza ntabwo yagira ikibazo cyo kongera umuhanda wo kugira ntabwo impamvu yo kuba tudafite umuhanda wubatse yayitanga kuko umuhanda wabo hari niyo mpamvu mvuga ngo twubake no mu byaro none abo bantu b'ibisambo bamenyera gushyira mu mifuka yabo nabo babiciceho be kuzajya babona icyo babeshya abantu ngo nta muhanda uhari wo kutugeza ahandi twubatse amazu mu bo mwaganiriye harimo n'urubyiruko mwaje gusanga umutahe cyangwa se icyo urubyiruko rukwiriye gukora mu kubaka amahoro yaba mu karere k'ibiyaga bigari cyangwa se no mu Rwanda muri rusange kuko urubyiruko rw'abanyarwanda ruba hanze mwasanze ari uruhe ruhare rufite birashimisha kuganira n'urubyiruko ruri hanze wabonye ko uri yatwaganire n'umujene numvishije afite na gahunda nziza n'umuhanzi yavuze ati ngiye ibikorwa byanjye by'ubuhanzi saka kubikoresha nubaka amahoro ahondi ndetse naho mvuga hari ikintu navuze kirambabaza aravuga ati kuba ntashaka kuza mu Rwanda ngo njye kureba n'imva ya mama uratekereza donc yavuze ati nta kantu koroshye ariko kamukomeretsa ku mutima n'igikomere afite kuko arifuza kuvuga ati mama baramushinguye nta hari ndashaka kugera kumva ya mama ariko sinshobora kwagera kora ko afite ubwoba bwo kuza niyo mpamvu ryo nkunda kubwira ubuyobozi bw'igihugu cyacu bwari bukwiye gutanga ihumure ku bantu ku buryo buri munyarwanda uri hanze wese yakumva ko ashobora kuza mu gihugu ntagira ikibazo ntagira ikimuhungabanye donc urumva nabana ariko nabwiye nti mukomeze gestoma niba muri ibyo bikorwa byo kumva ko mugomba kubaka amahoro byo kumva ko mugomba kurwanya karengane byo kumva ko mugomba kurenga amaranga mutima y'ibyababayeho ariko mukubaka ejo heza harimo amahoro harimo abantu babanye neza ni byiza cyane kuko igihugu cya Australia ni igihugu kiri nacyo navuga kijya kugira amateka sana yacu kuko nabo bafite ukuntu bakavukire baho abagiye babasanga babazungu bagiye basa n'ababica bagera gute donc usanga nabo bafite icyo kintu nyina bakavukire cyo guharanira ko nabo ubwo burenganzira bwabo babuhabwa hakwibukwa uko kuntu abantu babo bishwe cyangwa bagiye bavutswe uburenganzira bwabo donc ku buryo niyo mpamvu kira kintu cyo kurwanya karengane kira cyintu cyo kubaka ubumuntu ni kibazo bakunda kumva cyane kuko baravuga bati ni urugamba natwe turimo turwana rwo kwibuka ko hari ibyo tunyo bitari byiza ariko umunsi tugomba kubaka ku buryo tubana nk'abanyagihugu tukabarenga nora mu karengane twabagiriye mu gihe twabakuraga mu byabo twiyubaka rero ntekeza ko rurabyiruko rurimo rukurira hariya rurumva nyine icyo kibazo rurumva icyo kibazo cyo kumva ko kubaka amahoro n'ukubako ejo heza abantu babanye ko nta abantu batagomba kubaho ari imbohe z'amateka cyangwa bibubakiye kunzika n'inzangano kwari abana se kuki batinya kuza mu Rwanda urabona twa tugana bakavuga ati ingabire twumvishe kudashobora wagiye mu Rwanda uzi kuzajya usubira hanze gusura umuryango wawe ariko ntibakunde bakagufunga ndetse naho ufunguriye ukaba udashobora kujya gusura unababwira uti umugabo wawe ararwaye ubwo urengeza rwo kujya kumusura ntibaruguye ati ibyo ubwacu bidutera ubwoba bakavuga ati none se twe nitujyayo niki kizaduhumuriza kizatwemeza kuba zaza jito mabirangura kugira ngo nababuze ujye gucyacu babyumve birangura gukomvega doko kumvisha abantu ngo nimuze nta kibazo ijya bakubwira abatari ko hari n'undi muntu tuzi waje hanyuma aburirwa irengero hari n'undi ariko kubwira ati doko birwa ubu hari YouTube hari internet ifasha abantu gushaka makuru kagenda bagashaka akavuga doko wenda bakavuga bati abana bawe baraje basubirayo nta kibazo bagize bati nibyo koko wenda ntago tuzi impamvu nk'uko abantu bimwe bajya bavuga bati kuki uvuga uravuga ngo uyo muntu avuzagira ibazo none se kuvuga ntibagufunge ariko nawe yavuze ikiguzi ntanga nuko abantu batacyumva bivuze ngo ntushobora gusaba serivisi ngo bayiguhe sinzi n'abantu babyumva ariko rero urumva haba hari izo ngero nkeya zihari ariko bakaba hari n'izindi ngero ziri negative ni ukuvuga dufite ingero ziri positive abantu baza bagasura koko ntagira ikibazo hakajya n'izindi ngero z'abantu baza nyine bakagira ibyo bibazo noneho bagashaka kumunza ndakavuga ati nabwirwa n'iki se ko ntaba muri babandi bizaba negatifu nahagera ntibukunde kunsubirayo bakagera gute donc umuntu agerageza kubahumuriza ariko niyo mpamvu nkunda kuvuga ubuyobozi bw'igihugu cyacu bugomba gutanga ituze n'ihumure ikindi gikunda kubahangayikisha avuga bati naho turi hari igihe tukorerwa ibikorwa by'itotezwa by'abantu bakora muri za ambasade ati noneho twareba umuntu agutoteza uri muri akora muri ambasade ukavuga ati noneho se ninjya mu Rwanda bizagenda gute aha naho niho nsaba ubuyobozi bw'igihugu cyacu ko ibyo bintu abantu bakwiye kurenga ibintu by'amarangamutima by'inzika by'inzangano ibyo bintu murabigarukaho
rwose buhoraho rebo mu muryango abanyarwanda tugira umutima wagutse w'ubumuntu ubone umunyarwanda umubonemo nk'undi munyarwanda munyagihugu byandi nkunze kuvuga twiyubake nk'ene nation iyo umuntu yumvise nk'ibyo ngibyo umuntu akumva ibyo uvuga ashobora gutekereza ko utekano wawe utifashe neza mu Rwanda ndi wanjye burira ho gake iyo bwiza nshimira imana iyo bukeye nshimira imana none se yona harabo mwakoranye baburi wirengero cyangwa bapfuye cyangwa bafunzwe nange narafunzwe tuko uruvuga kuti kimwe muri ibyo byishobora kongera kumbaho ariko nshimira imana mu bijyanye no gufungwa mpora nitwararika nyine ngo nagira natanga icyuho ariko iyo umuntu ashaka gufunga ku mpamvu za politiki bagufunga ntabwo ari ikibazo ariko ibyo ntabwo narivuze ntabwo ari ibintu nkunda gushyiraho umwanya munini nkora icyo ngomba gukora hanyuma ibindi nkabiharira imana nk'umukristo wemera imana ibyo wavuze byose bijyanye no kubungabunga amahoro bijyanye n'ubutabera ibyo byose bihurira he n'umubare munini w'abantu bafite ibibazo byo mu mutwe bijyanye na mental health haraho byaba bifite bihurira cyane rwose nusoma hari igitabo cy'umuntu witwa Fresh no umuntu wo muri Fresh ndindi zina rya simbye gukaneza umuntu wanditse igitabo kivuga the pedagogy of the oppressed donc ngereranyije cyangwa nshishirije nko kuvuga ngo uburyo bwo kwigisha cyangwa uburyo wafata umuntu watsikamiwe donc agaragaza ko iyo abantu bari mu gihugu badashaka gutanga ubwisanzure bahora bategereje ibivuye bukuru gusa bagira icyo kibazo cya depression ugasanga imiryango ntibanye neza mugabo n'umugore bahora barwana kobera ko ufite imbaraga muri bombi hahandi za frustration afite mutima kwa bya bitekerezo bya nibazo bya dashobora kwatura niba mudugudu yamurenganije umujinya kaza kawutura umugore we cyangwa umugabo we kuko ari washyikiraho yumva ari warusha imbaraga kuko ari byavuga ati mudugudu se nimvuga arangira mu kigo cy'inzererezi reka rero reka angaha ndebe uwo mu rugo akaba ari watura umujinya we cyangwa ndese ugasanga agiye kujya mu nzoga kuri icyo kibazo nuko icyo kintu cyo kutagira uwo muntu nageza ko hano mu Rwanda ikibazo dufite kiri muri ibyo ko usanga abantu benshi batinya kuvuga mbona abantu benshi banyandikira bambwira bati nyamuneka dufite ibibazo ibi n'ibi dufite akarengane hano butaka bwacu hano mu Mutara haje projet mu Japana kubitamo ibyuma ntangurane ntaki umuntu araratari yakavuga ati njyewe ndi hano ndakora hano ariko urumva ngomba kurwana no ku muryango wanjye cyari kibatunze ntabwo kigikunze urumva uwo muntu arakora ariko mu byukuri nta mahoro mutima afite niba umuntu bamusenyeye kangonde ntibamuhingurane akaba amazi imyaka 2-3 ari mu manza uwo muntu nta mahoro y'umutima afite udafite amahoro y'umutima biragenda bikafekta na bwa bwonko ugasanga nyine ho bahangayitse niba umuntu ari mu kazi kugeza umunsi turacyafite ikibazo cyuko nta mushahara afatizo uhari dufite ikibazo cyuko ibiciro ku masoko birimo bizamuka ifaranga ry'igihugu cyacu ratagaciro ibyo byose iyo kubitanye none wa muntu agasanga wa mushahara hembwa afite abana agomba kujyana mu ishuri afite bya bibazo nyine byo gufasha wa muryango w'iriri uri mu rurenganwa batarenganura afite iki murimo we ngo wabo bawuteyemo ngo ibiti cyangwa abo hafi bateyemo ibiti bituma imyaka aho wabo bazihinga gatakeza nta urenganura ibyo bibazo byose by'akarengane ibyo bibazo byo kudashobora gukemura ibibazo byawe nibyo nyine bigenda bigatumugira nibyo bibazo byo mutwe niyo mpamvu mu Rwanda dufite ikibazo cyuko hari ari amateka icura burindi gihugu cyacu cyanyuzemo abantu bagifite ibikomere kigomba komorwa abantu bagifite agahinda n'umubabaro dufite ikibazo cyo kubuzima butoroshye kubera ibiciro birimo bizamuka ugasanga umushahara udashobora kugutunga ugashanga ufite ikibazo cy'ubushomeri warangije kwiga ntushobora kubona akazi ugakubitana naho nibyo byose ibyo byose nyine biri mu bintu bya bindi bidutera kugira ikibazo cyo mu bwonko cyo mu mutwe bakavuga bati abantu benshi bari mu kazi bafite ibibazo by'ihunga abantu bafite ibibazo byo mu mutwe bya kurwara mu mutwe ntabwo ari ubusazi bimwe byiruka ku gasozi ni ibyo bibazo byose kubona turi ku kigero cyo hejuru kubona n'abantu bagira bagatega hari n'abagerageje kwiyahura kubera ko hari bagasanga ibyo bibazo biruta ariko buriya ngarutse kuri icyo gitabo cy'uwo mugabo avuga ati the pedagogy of oppressed donc aravuga ati iyo umuntu afite ubwisanzure agashobora cyacyo bazajya gushaka kukivuga agashaka kuvuga akarengana akorerwa n'umuyobozi we mu kazi ke agashobora kuvuga akarengane akorerwa n'umuyobozi wahatuye agashobora kubivuga akabazi ko ntangurane ntangore kubiri mugireho uwo muntu aravuga nibura karuhuka kumva araruhutse cyacyo bazo cyarakivuze ariko uragira ikibazo ukagibuka mu mutima wawe ukajya kugigerekaho inzoga
kaje kugigereka bicuma kujya kwiyahuza inzoga kugera gute donc igisubizo kikaba inzoga ikisubizo kikaba iyo bya bwenge kubera niyo mpamvu mvuga nsaba nabuze ibyugo byacu bareke twubake societe ifunguye aho umuntu gutanga ibitekerezo bye bitagira inkurikizi bareke dutange umuntu atanga igitekerezo cyo umuntu uri mu kaza atanga igitekerezo bwira shebuja umukuriye ikibazo bafitanye nta mpungenge shebuja ntaje kumukangisha shawo urabizi twarwaniye igihugu ariko wowe ntabwo bizi ubwo gahita yumva akavuga ati ngeze ko narana mu gihugu ntago narwanye reka nceje ikintu guri cyumvuga ndako bya bibazo bye bigahita bituma avuga ati ngubwo nta jambo ufite mu gihugu buri munyarwanda nagira ijambo mu gihugu cye niyo nibyo duharanira muri darfo murinzi munyarwanda wese kugira ijambo mu bimukorerwa akagira ijambo mu gihugu cye tukagira ubwo bwisanzure butuma abantu bi exprimer ndako bavuga ibyo bafite ku mutima bakaruhuka uvuze kugutanga ibitekerezo uri no muri bamwe mu bantu batanga ibiganiro ku mashene impuzamahanga iyo bitanze harimo n'abantu babo mu mahanga nabo bwabo batavuga rumwe bamwe bakakwita inkotanyi abandi bakakwita intera hamwe kubgawe ubifatute cyangwa se ubasha kubisporta gute icyambere cyo ugomba kumenya iyo uri muri politiki uri umuntu ukunda kugaragara uvuga ibibazo rusange by'igihugu cyangwa uri ni mbese navuga umuntu ukunda kugaragara hanze icyo ugomba kuba witeguye ko hari abantu bazagushima hari abantu bazakugaya hari abazagutuka hari abazakuvuga uko utari hari abazabakuzi bakagushima donc ibyo byose biraza ngico nkora ni ugukuramo icy'ingenzi abantu bambwiye ibintu binyubaka bimfasha ndavuga nti bari abantu bampeye ikintu kinyubaka kimfasha ayo ma YouTube ufite nibyo abanyarwanda be ntabwo ari mu Rwanda gusa abantu bose basega YouTube ni ikintu bimbeze cyageze abantu benshi bafite ama YouTube hari ufite YouTube akayikoresha nk'umurongo wa politiki hari ufite YouTube akayikoresha mu bintu by'imyidagaduro hari ufite YouTube akayikoresha mu bya siporo hari ufite YouTube yo kwishimisha akajya avuga ati mvuye mu kazi bajya bakunda bavuga ngo bavuye mu mako ikorera makarito nzajya nicara mpangara abantu njye muri mpangara ngo hangare batukiye uko mbyumva ni uyu munsi nicare mvuge ingabire uko mutekereza ejo nicare bitewe n'amarangamutima navugaga mu kanya abanyarwanda twanyuze ibintu byinshi byadukomerekeje abantu bafite amarangamutima hari abantu bakoreshwa n'amarangamutima yabo hari abantu batashobora gusimba batarashobora batarakira ibikomere batarashobora kurenga karengane bakorewe n'iki bigatuma wenda mu byo mvuga hari abo bikomeretse bakavuga ati ah irabe ntingabire avuga ingabire ntihagombye kuvuga nabariya ingabire ntihagombye kuvuga biriya iyo babivuga ndabyumva hari byo mfata umwanya nkumva hari byo ntafata umwanya wo kumva navuze ko kenshi mfata ibinyubaka ariko icyo ngira ngo wenda abantu bamenye nuko politike nkora ntabwo ishingiye ku marangamutima politike nkora si ubutabera bwanjye nshaka sa subukungu nkeneye nkora politiki yo kuvuga ngo akarengane tugace mu gihugu twubaka ubumuntu ubwo bumuntu rero bureba mu munyarwanda wese bureba mu munyarwanda wese donc ntabwo ari kwirebaho ngo rebe n'abari uvuga ngo bibonamo kuko nabo bantu ndabira nkavuga muri politiki tugomba gukora bari abagomba kuba arimo ndavuga u Rwanda rwacu uko rungana buri munyarwanda wese agomba kugira mu mwanya we none icyo nsaba abanyarwanda ubwo nuko tugomba koroherana kuko miliyoni 10 nazingaye hafi 14 ntabwo dushobora gutekereza kimwe ntabwo dushobora kubona ibintu kimwe icyo tugomba gukora ni ukwihanganirana ahubwo kumva turi hano mu munyarwanda kubaha ukamwumva kuno bahe n'ibitekerezo nuko amwumva kwa n'ibitekerezo bye gutukana mpora mbivuga byo ntacyo bitumariye donc gutukana kugira gute ntacyo bimariye usubiye kuri ufite tubitaye cy'umuntu ariko ni no kubura ubupfura mu kinyarwanda dusanga mu muco wacu wo kugira ubupfura ukamenya kubaha umuntu niba tubahe n'ibitekerezo bye ukafite uburyo ushobora kubimubwira utamututse utamwandagaje utagize ute tukagira ubupfura nk'abanyarwanda ariko gutanga ibitekerezo kugaya umuntu kutamushima n'ibya buri muntu wese ariko icyo ngira ngo umunyarwanda yumve ari abo bari hanze ari abari imbere mu gihugu n'icyo ngira ngo numve nuko buri munyarwanda agombye kwishyiramo kumva ko muri uru Rwanda buri munyarwanda wese afitemo umwanya we umunyarwanda ukunda umunyarwanda udakunda menye ko wese afite umwanya we ahubwo uvuge uti turabana dute turabana mu bwubahane turabana mu bworoherane turabana mu bwuzuzanye n'icyo tugomba gukora kwiyubaka nka ine nation ku musozo w'iki kiganiro dusoza warwanyije kenshi akarengane ukunda kubivugaho ndetse n'ibijyanye no kwimika ubumuntu mu bantu ibyo ni ibintu ukunda kuvuga ho uyu munsi ubibufata ute urugendo watangiye ubona ruri kugera hehe ese aho rero kugana urahishimiye
cyangwa hari ibindi byinshi wumva ugifite byo gukora oya urugendo rwo ruracyari rurerure ariko naho tuvuye kamemo rahari kuko nakubwiye iyo mbonye message nandikirwa n'abantu hirya no hino mu gihugu ndetse nabo b'impunzi bari hanze y'abanyarwanda no kurumva bavugaraga mu kanya ikiganiro twakoranye n'abanyarwanda n'abaturage bo muri Australia abo bose icyo nifuza iyo mbonye uko bangana ibibazo bangezaho uko bumva ibintu byakakwiriye gukorwa ibitekerezo bafite bavuga bati ibitekerezo byawe turabishima gahunda ufite igihugu tubona ari nziza ariyo dufasha kuzahura igihugu cyacu ibyo byose bimpa imbaraga ni ukuvuga ko hari abantu bamaze kumva ko dukeneye ko kwamavugururwa yo gutuma twubaka inzego zikomeye mu gihugu cyacu zirenganira buri munyarwanda wese itegeko rikaba imbago irenganira umunyarwanda wese biciye mu biganiro hari abanyarwanda bamaze kumva ko dukwiriye iterambere gira kuri buri wose abanyarwanda bumvise ko dukeneye kubaka ubwiyunge bushingiye ku kuri hari abanyarwanda bamaze kumva ko dukeneye ko ari abayobozi ari n'abayoborwa dusangira ijambo ntagira urenganywa hari abanyarwanda bamaze kumva ko ndetse nabo mu karere k'Ibiyagabigara bamaze kumva ko dukeneye diplomasi yo kubaka amahoro u Rwanda rukaba umuyoboro usakaza ku isi hose ibicuruzwa binyuze mu Rwanda bivuye mu hirya no hino Rwanda rukaba ko ku mutima wa Afrika nk'uko bikuriye iyo diplomasi numva twashyira imbere abanyarwanda bisomeje kumva doko izo ngingo eshanu zigize programme politique cyaka ryacu abantu benshi bamaze kuyumva no mpavuga bati tushyigikiye gahunda yawe dushyigikiye politique yawe icyo gihe rero sanga yuko ubwo abantu bamaze kumva ibyo ugisigaye no kugenda murungu umwe tugana uburyo nyine twakubaka ibyo tukaba twabigeraho rero ni ibintu bishimisha urugendo rucyari rurerure ariko kandi aho tumaze kuvanaho ni kure kandi harashimishije turagushimiye murakoze cyane namwe